Ngaho tangira. Ingorane z'abagabo. Ingorane ya mbere ni ukugira umugore umwe ntimwumvikane. Ingorane ya kabiri ni ukubyarwa nawe ntubyare. Ingorane ya gatatu ni ugutunga ukabura uwo ukwerera, ukabura n'uwo bakwerehere kandi ibintu bifite. Iya kane ni ukurwanya amategeko ya leta yasohotse utari buyakureho. Iya gatanu ni ukubyara umwana umwe akabibwa. Iya gatandatu ni ukugira bane batanu ukaburamo umwanya wawe watuma. Iya karindwi ni ukuruhana na se uri kumureba akabura icyo akumarira, yapfa akabura icyo agusigira. Iya munani ni uguhuza ibyago n'inshuti yawe. Iya cyenda ni ugupfakarira mu zabukure utagishoboye kwiha amazi. Iya cumi ni ukugira umugore akagusiga mu buriri ngo agiye mu byumba gusenga, nawe yifatiye za misozi za Gisenyi na Kigali. Iya 11 ni ukubaho utariho. Iya 12 ni ukuba uri umusore ukajya gucyura abapfakazi abakobwa batabuze. Iya 13 ni ugutwara n'undi muryango ntimushyingirane. Iya 14 ni ukugira ibintu ukabura babirya. Iya 15 ni ukwima uwaguhaye. Iya 16 ni ukubera imbaga y'inshuti mwaganiye mwihereye rikumvwa n'abandi. Iya 17 ni ugukirira mu buto ugasazira mu bukene. Iya 18 ni ukugira abagore bane batanu ukaburamo n'umwe wasura mu kigwi cya nyoko ngo akubumbabumbe. Iya 19 ni ugusaba uwo wimye. Iya 20 ni ukora icyo abandi bafite kandi nawe ufite amaboko n'amaguru. Iya 21 ni ukwigisha umwana agasinda akabona akazi, akabura icyo yimarira nawe akabura icyo akumarira. Iya 22 ni ukujya ukabura ubusigira. Iya 23 ni ukugira indirya ukabura amaboko yo kuyikorera. Iya 24 ni ukwitwa umugabo ntubewe. Iya 25 ni ukwanga ikibibwa cya mu gitondo bagasanga ari cyo ukora. Iya 26 ni ukugira byinshi ntunyurwe nabyo. Iya 27 ni uguhita kuyikorera ananiwe ukanga kumwakira, yajya ariyo atuye akagusangayo. Iya 28 ni ukubyuka ugenda ukabura icyo ucyura. Iya 29 ni ukubura umusore cyangwa inkumi ugatinya kwiga ishuri riri iwanyu, wakwandika mu rupapuro ugatera igikumwe. Iya 30 ni uguhita ku mupfakazi ukanga kumusuhuza kandi cyamupfakaje utakizi. Iya 31 ni ukurya ibyawe uri gukebaguza kandi warabiruhiye. Iya 32 ni ukwiruka kuba utari bufate. Iya 33 ni ugukira ukabura ubukiza. Iya 34 ni ugupfa ukabura icyo usiga. Iya 35 ni ugutongana n'umugore muri iwanyu akabukana akaja iwabo, waje kumucyura mukaburana akagutsinda ugacumbika iwabo. Iya 36 ni ugushakira umwana wawe w'umuhungu akabyara, wagira ibyago agapfa, wamara kumuhamba ugacyura umukazana. None ko umuhungu wawe agiye abyayemo abana bakwita agasogokuru ukaba ugiye kubyaramo abandi bizagenda bite? Iya 37 ni ugusuhuza umuntu ari kukumva kandi akurora akanga kukwikiriza. Iya 38 ariko bagenzi banjye ni ukuba uri umugabo ugacumbika uri iwawe, wakomanga ku rugi gusubira iyo wahoze ntungerera aha. Ba bagabo b'inganzwa mukunda kubona. Iya 39 ni ukuba umukungu ugakukuba, ni nko kuba uri umusore ugaturama agati bashohoje. Iya 40 ni ukuba uri umugabo ugasahura iwawe uri buharare. Ba bandi bajyana ibiryo mu mabote ngo bagiye kunywa, umugore akavuga ngo mbwanjaniye ibiryo, akabura uko amubwira ngo mureke. Iya 41 ni ukosha umugore wa mugenzi wawe ukamutesha umugabo n'abana be ngo ugiye kumutungira ahandi kandi n'uwawe yakunaniye. Iya 42 ni ukugira umwana ntimwumvikane kandi waramubyaye. Iya 43 ni ukuba uri umugore cyangwa ukaba umugabo ugapfakarira uwo ureba. Ba bagabo bagenda bikaruse ku bagore cyangwa abagore bikarushe ku bagabo, bakajya gushakira ahandi, akazabura uko agaruka mu rugo bamwirukanye iyo yagiye. Iya 44 ni ukurya inshuro ukarya n'inshuti, byose bigashira udahaze. Izo ni ingorane zahimbwe na Gahima Deo Garasiyasi wo mu mudugudu wa Gisebeya na Rukorati mu kagari ka Ngoma mu murenge wa Kabaye mu karere ka Ngororero. Umugabo wimanye inshuro umugabo wimanye inshuti agatanya inshuro, abana bagahagira rimwe. N'ubu ndacyahimba izindi nzazibabwira. Ndimaza kwasa Rwamugeni. Sawa muzehe. Uraho babyeyi dufatanyije kurera. Mu gihe kitari gito abanyeshuri bamaze mu rugo, byagaragaye ko ikinyabupfura cyagabanutse. Ni muri urwo rwego twabafatiye ingamba nshya. Mubyeyi, umwana wawe nafatwa yasimbutse ikigo, ntituzamutuma imifuka ya sima nk'uko mwari mubimenyereye, ahubwo muzagura ikibanza azaba yasimbukiyemo, kuko ubwo ntabwo azaba ahagijwe n'imbibi z'ikigo mwamushyizemo. Abagize ishuri ahantu ho guteretanira rero, umwana wawe nafatwa akururana, acudikana cyangwa yafunze inguni, noneho kuri minerivare muzongereho inkwano. Ishuri si imisango. Ariko se nkamwe ukurikiye inama koko, muzimye telefone zanyu. Dukomeze. Uzafatwa yagabanyije iniforume yayigize mini cyangwa icupa mu bikoresho by'ishuri asanzwe azana, azongeraho imashini yo kudoda, aba umunyamideli, dore akazaba yigize umuyowayi. Umushizi w'isoni uzafatwa yogera hanze, ahasigaye azaba yagaragaje ubwisanzure buhagije, afazari azogere kuri rasamburema. Umunyeshuri uzafatwa ari kumesa mu masaha yo kuryama, uwo azahanishwa kurara irondo, kuko n'ubundi ibitotsi ntacyo bimumariye. Ibyihebe bizafatwa birimo biracura umugambi wo gukubita animateri cyangwa animatrice kuri jeudi noire, abo bo ni Boko Haram, tuzabamenyesha sitasiyo ya polisi tuzaba twabafungishijeho, mujye kubifatira mwenyine. Umwana uzafatwa yaraje ibijumba muri dortoir, icyo nyitindeho cyane. Abanyeshuri bamaze iminsi bajyana ibijumba muri dortoir ngo byo kurisha, byo kunywesha igikoma mu gitondo. Uzafatwa rero ibyo ngibyo mba numva babita ngo gutega imibu, uwo tuzamwohereza kubakira imigozi y'ibijumba. Uzaregwa gutera abandi udushoka kuri table, ni ukuvuga ngo gucura abo basangira. Umubyeyi we azishingira abo bana baharenganiye, abagaburira ibyumweru 2 bya vakansi. Mworohe muze twumvikane. Ako mama Merve, si wowe umukobwa we yirirwa acura abandi igikoma? Buretse urabaza ikibazo cyawe nyuma, buretse. Dukomeze. Umunyeshuri uzafatwa arimo ararira mu kabasi cyangwa anywera mu ijagi, icyo gisambo kizahanishwa koza mu vero 2 mu cyumweru. Uwo tuzafatana telefone we, yemwe minerivare yari isigaye tuzayimuguramo amayinite yose, ahamagara iwabo baze bamucyure burundu. Uzakarata etide ya mu gitondo, abangaba birirwa bihisha muri toilette basibye misa, tuzamutiza abashumba agenda kuko amase. Hano ntabwo dukunda abanyeshuri ba indiscipline. Uzarya itike yo gutaha, wowe ntimukirirwe mumutegereza, azasigara akora imirimo ngororamuco mu kigo. Murakoze. Ba bandi bafite ibibazo muzamure twumve. Aho babyeyi dufatanyije kurera, mu gihe kitari gito abanyeshuri bamaze mu rugo, byagaragaye ko ikinyabupfura cyagabanutse. Ni muri urwo rwego twabafatiye ingamba nshya. Mubyeyi, umwana wawe nafatwa yasimbutse ikigo, ntituzamutuma imifuka ya sima nk'uko mwari mubimenyereye, ahubwo muzagura ikibanza azaba yasimbukiyemo, kuko ubwo ntabwo azaba ahagijwe n'imbibi z'ikigo mwamushyizemo. Abagize ishuri ahantu ho guteretanira rero, umwana wawe nafatwa akururana, acudikana cyangwa yafunze inguni, noneho kuri minerivare muzongereho inkwano. Ishuri si imisango. Ariko se nkamwe ukurikiye inama koko, muzimye telefone zanyu. Dukomeze. Uzafatwa yagabanyije iniforume yayigize mini cyangwa icupa mu bikoresho by'ishuri asanzwe azana, azongeraho imashini yo kudoda, aba umunyamideli, dore akazaba yigize umuyowayi. Umushizi w'isoni uzafatwa yogera hanze, ahasigaye azaba yagaragaje ubwisanzure buhagije, afazari azogere kuri rasamburema. Umunyeshuri uzafatwa ari kumesa mu masaha yo kuryama, uwo azahanishwa kurara irondo, kuko n'ubundi ibitotsi ntacyo bimumariye. Ibyihebe bizafatwa birimo biracura umugambi wo gukubita animateri cyangwa animatrice kuri jeudi noire, abo bo ni Boko Haram, tuzabamenyesha sitasiyo ya polisi tuzaba twabafungishijeho, mujye kubifatira mwenyine. Umwana uzafatwa yaraje ibijumba muri dortoir, icyo nyitindeho cyane. Abanyeshuri bamaze iminsi bajyana ibijumba muri dortoir ngo byo kurisha, byo kunywesha igikoma mu gitondo. Uzafatwa rero ibyo ngibyo mba numva babita ngo gutega imibu, uwo tuzamwohereza kubakira imigozi y'ibijumba. Uzaregwa gutera abandi udushoka kuri table, ni ukuvuga ngo gucura abo basangira. Umubyeyi we azishingira abo bana baharenganiye, abagaburira ibyumweru 2 bya vakansi. Mworohe muze twumvikane. Ako mama Merve, si wowe umukobwa we yirirwa acura abandi igikoma? Buretse urabaza ikibazo cyawe nyuma, buretse. Dukomeze. Umunyeshuri uzafatwa arimo ararira mu kabasi cyangwa anywera mu ijagi, Icyo gisambo kizahanishwa koza muvero kabiri mu cyumweru. Uwo tuzafatana telefone we, yemwe minerval yari isigaye tuzayimuguramo amayinite yose, ahamagara iwabo baze bamucyure burundu burundu burundu. Uzakarata étude ya mu gitondo, abangaba birirwa bihisha muri toilette basibye misa, tuzamutiza abashumba agenda kuko amase. Hano ntabwo dukunda abanyeshuri ba indiscipline. Uzarya itike yo gutaha, wowe ntimukirirwe mumutegereza, azasigara akora imirimo ngororamuco mu kigo. Murakoze. Ba bandi bafite ibibazo muzamure twumve.